Reka tubahe ikaze rero Teddy Kaberuka, abantu bakuzi nk'umuhanga mu bukungu by'umwihariko itangazamakuru twifashisha mu gusesengura ku bijyanye n'ubukungu, cyane ko abanyamakuru tuvuga ngo ubukungu bwaraguye bwarazamutse, ariko mu kwinjira mu kuzamuka no kugugasanga ntago tubivuga. Ariko nk'umunyabukungu ushobora kudufasha muri iki kiganiro n'abadukurikiye kugira ngo babyumve. Covid ubwayo kuba iri mu gihugu yaragaragaye ku isi by'umwihariko no mu Rwanda, ku bijyanye n'ubukungu ingorane dufite iyo uzirebye ubona zingana iki? Murakoze cyane. Navuga ko Covid nk'icyorezo yenda gishingiye ku buzima hari aho gihurira cyane n'ubukungu bw'igihugu, kubera ko icyorezo gisa nkaho cyaje gitandukanye n'ibindi byorezo abantu bari bamenyereye. Iki cyo cyatumye ibikorwa bifungwa byose, haba ibikorwa by'ubucuruzi, ibikorwa by'inganda, ingendo z'abantu, ibyo byose nibyo bizana ubukungu, ariko byarahagaze. Kuba rero byarahagaze naho bifunguriye ugasanga bimwe bigenda bifungura ibindi bigifunze, ibyo byose byatumye bwa bukungu buhungabana. Ariko umuntu yibutse ko na mbere y'uko ubukungu buhungabana kubera Covid, ubukene bwari buhari, ubukene bwari busanzwe. Icyabaye ahubwo navuga bwasubiye inyuma, ni ukuvuga ngo abantu benshi basubiye mu bukene kurusha uko byari bimeze. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Hari ubwo yenda abantu bavuga ingaruka za Covid bagirwa ko n'ubundi igihugu cyari gisanzwe gikennye. Ikindi ni uko iyo ibikorwa bya muntu, kuko ari byo bibyara amafaranga kuri buri muntu, bikabyara ubushobozi bwo kwishyura imisoro muri leta, bikabyara imirimo ku bantu benshi. Ibikorwa bya muntu rero bihagaze, bigize igihungabanya ibyo bikorwa bya muntu, ubukungu burahazaharira. Hari impamvu nyinshi zijya zituma yenda igihugu kigira nk'ibibazo, ubukungu bugasubira inyuma, cyangwa se hakaba igihombo mu bukungu. Urugero natanga yembo Covid ni ikintu kiriho, ariko hari n'ibihe bidasanzwe. Hashobora kuba nk'imyuzure abantu ntibakore, hashobora kuba nk'imiyaga mu bihugu na bimwe ugasanga habaye nk'icyumweru cyose abantu badakora. Iyo byabaye bitera igihombo gikomeye cyane mu bukungu. Rero ngarutse yenda ku kibazo cyawe kijyanye na Covid n'ihungabana ry'ubukungu, Covid yagize ingaruka zikomeye cyane mu bukungu, cyane ko yahereye navuga mu bice, ndavuga ibice by'ubukungu byagizweho n'ingaruka mu buryo bw'ikubitiro. Ni ibice navuga biyoboye ibindi mu bukungu. Reka ntange ingero zumvikana ku bantu wakumva uwo ari we wese. Muribuka mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu bya Covid bigitangira, ibihugu bitangiye gufunga imipaka, ibihugu bitangiye gufunga ingendo z'ibibuga ry'indege. Iyo ufunze ingendo mpuzamahanga ubufunze n'amahoteli, ko amahoteli niyo yakira abantu. Ubukerarugendo, abantu basura ibihugu ntibaba bakiza. Abantu bohereza amafaranga cyangwa kohereza cyangwa kuyakira biba bitangiye kugabanuka. Ibihugu bikomeye bitandukanye byatangiye gufunga imipaka, bafunga ibikorwa by'abantu. Bivuga ngo amafaranga mpuzamahanga, urujya n'uruza rw'abantu iyo ruhagaze, abantu ubukungu burahungabana. Nk'u Rwanda by'umwihariko turi igihugu cyakururaga cyane abakerarugendo, kubera Covid ntibari bakizi. Ibyo byose rero bihurije hamwe bigira ingaruka ku muturage wo hasi. Icyambere, abantu batakaza imirimo. Uzavugane n'abantu batandukanye bakoraga mu bikorwa bitandukanye, bakora mu mahoteli, mu bukerarugendo, mu tubare, muri transport, mu ibintu bitandukanye, ntibagikora. Iyo umuntu rero umuturage yahungabanye akabura akazi, ubukungu buba bwahungabanye. Icyo ni ikintu umuntu wese abona. Hari ubwo navugaga ku bari basanzwe bafite imirimo, ariko hari na business, abantu bakoraga imirimo itandukanye y'ubucuruzi. Iyo abantu bakugurira batakaje umurimo, nawe utakaza abaguzi, ugatakaza business. Ni ukuvuga ngo ni urwo ruhererekane rw'ibihombo bibaho, ku buryo usanga navuga ubukungu busubira inyuma. Muzabibona batangiye kubitangaza nk'abatangaza imibare, muzaza kugira ngo umuvuduko w'iterambere ry'ubukungu waragabanutse. Nimba twarazamukaga ku bice 8%, ntibizagutangaza bakubwira ngo ubukungu ntibwazamutse, ni 0 cyangwa ni 1%, kubera ko bya bindi twari tumenyereye, ukuntu twari tumenyereye abantu umwaka umunsi ku wundi babona imirimo, abantu bacuruza bunguka, ibyo byose byarahungabanye.
nicyo yenda nasobanura ku ngaruka. Izo ni ingaruka muri rusange, ariko higeze humvikana ko hari uburyo leta izakorana n'ibigo bitandukanye by'imari mu gufasha business cyangwa ibyiciro bitandukanye by'ubukungu kugira ngo abantu babashe kubona inguzanyo kuri aya mafaranga. Wowe wumvishe bavuga ngo abantu bagiye kubaguriza ngo ubukungu buzahuke cyangwa ubucuruzi bw'umuntu buzahuke, wowe nk'umuntu usesengura iby'ubukungu wumva iki? Hari ikintu navuga kigomba kumvikana. Iyo ubukungu bwahungabanye, haba ku muntu ku giti cye nk'umuturage, haba ku ngo kuko abantu bose bahurira mu ngo, haba kuri leta n'ibigo by'imari, haba navuga ingamba zitandukanye ziba zigamije kuzahura ubukungu. Izo ngamba rero ziba zigamije gusubiza abantu bya bindi babuze, kuko iyo ubukungu buhungabanye, icya mbere abantu batakaza imirimo, icya kabiri abacuruzi barahomba bagafunga, noneho n'ibikorwa batangaga, serivisi batangaga zikabura, noneho ibintu bikaba bibi kurushaho. Iyo rero habaye ingamba zo kuzahura ubukungu, icya mbere gikorwa, hakorwa ingamba zitatuma ubukungu bwongera guhungabana. Ni ukuvuga ngo hari ibice bibiri ubundi mu bukungu tumenyereye. Ni ukuvuga hari igice kimwe ibyo abantu bakenera muri production, kongera umusaruro ukawongera, noneho kuko uyu musaruro ubonetse ibiciro ntibizamuka cyane, abantu babona ibyo bakeneye. Izo ngamba rero zijyanye no kuzahura ubukungu cyane cyane ziha ubushobozi abantu bari bashyira imbaraga mu musaruro ukiyongera. Niko rero bigenda, n'ibihugu byinshi byarabikoze, baravuze bati aho kugira ngo ubukungu bukomeze guhungabana, leta ishyire amafaranga mu bigo, abikorera ku giti cyabo, kugira ngo umusaruro wongere uzamuka. Kuzamura umusaruro bivuga iki? Bivuze ngo umuntu nimba afite ikigo, leta imuhaye ubushobozi bw'amafaranga kongera ibyo yakoraga, nabyongera azatanga imirimo ku bantu benshi. Natanga imirimo, ba bantu nibo abaturage basubira hariya, abantu benshi bakabona imirimo, bakajya ku isoko guhaha, kuko guhanga imirimo no kongera umusaruro nibwo buryo bwihutisha iterambere. Niko rero leta yakoze iki? Yashyizeho ikigega gifasha ibigo, navuga ni nko kuzanzahuka, kuko ibigo byarahombye, byabuze amafaranga. Tekereza nawe ihoteli imaze amezi 8 itararabwa n'umuntu n'umwe. Turabyibuka icya mbere habaye kwirukana abakozi, kugabanya abakozi, kuko ibigo iyo bidakora bigabanya abakozi. Iyo rero bihawe amafaranga bigarura ba bakozi, bigakreya serivisi, noneho ubukungu bugatangira kwiyongera. Abantu benshi baravuga ngo ariko ngo ayo mafaranga ahabwa ibigo bayahaye abaturage ko aribo bayakeneye. Umuntu ubitekereza gutyo, navuga nta bumenyi aba afite mu bukungu, kuko ntago waho umuntu wigendera ku muhanda amafaranga ngo wizere ko ubukungu buzazamuka. Ubukungu buzamurwa n'umusaruro. Umusaruro uboneka ute? Uturuka mu bigo byikorera, kuko biba bifite uburyo bwo gucunga. Noneho biriya bigo iyo bigize ubushobozi bw'amafaranga, bukongera umusaruro, bakongera abakozi, ibyo iyo bibaye ku gihugu cyose, tekereza ibigo biri mu gihugu cyose bitanze, byongeye umusaruro, bigatanga akazi ku bantu. Ushobora kubona abantu yenda nk'ibihumbi 500 babonye imirimo. Abo bantu 500 babonye imirimo bagahembwa, basubira ku isoko bagahaha, noneho ubukungu bukazamuka vuba cyane. Aho ngaho urasa nkaho utanze icyiza cyo kuba leta yaratekereje guha kugoboka abacuruzi cyangwa gutanga inguzanyo kuri abo bacuruzi n'ibindi bigo bitandukanye. Ariko ndimo ndibaza, covid uyu munsi ntirabona urukingo. Aba bantu hariho wenda bamaze gufata amafaranga cyangwa hari n'abatarayabona, ariko bavuga bati twakayabonye tugatangira. Uyu munsi ayabonye haba abantu akazi kuko yabonye amafaranga, ariko abakiriye batarimo kuza, kuko nubona ukuntu bimeze urabona ko urujya n'uruza rukiri ruto. Nabyumvise. Icyambere ntago baguha amafaranga batiza umushinga wawe, kubera ko aba ari amafaranga azishyurwa. Uba ugomba gukora isesengura ukavuga uti iki kigo tugiye guha amafaranga, ese isoko ryabo rimeze rite? Iyo nyigo rero ni ikwereka ko aba bantu haye amafaranga bashobora kunguka cyangwa bagahomba. Ariko ikigaragara, ikinazwi, uramutse ugaragaje business plan ihomba, ntago baguha amafaranga. Icyo ni cyambere. Ariko icyo nakwibutsa nuko impamvu yenda ibi bigo byahungabanye mu bukungu bwabyo,
ntabwo ari impamvu ishingiye kuri business, ni impamvu ishingiye kuri covid. So nimba rero umuntu yari afite hoteli asanzwe akora neza, kubera covid ibihugu byose byarafunze, ariko bimaze kugaragara ko abantu bose bakora isesengura n'ibihugu nabyo byatangiye kugaragara ko gufunga ntabwo byari umuti, kuko byaragaragaye ko n'ikibikwereka ni uko ibihugu byafunguye covid itarangiye. Ariko covid nk'icyorezo cyari giteye ubwoba abantu, ibihugu bitazi uko bigomba kwifata, ntawe uvuga ngo ese biragenda bite. Ariko uko abantu bagenda babana nacyo, bagenda bamenyera, bakamenyera uburyo bwo kwirinda, bakamenyera uburyo bwo kugabanya imibare, kujera abarwayi. Ibyo byose nibyo bizana icyizere ko ibintu bizasubira mu buryo, bishobora no kurenga aho byari bimeze. Kuko ikigaragara ni uko ibihugu bimenyera covid n'ingamba byashyizeho bigenda bifungura, mugenda mubibona buri minsi 15 nko mu Rwanda ni urugero, hari kiyongera ku byemezo byafashwe. Nibyo bikwereka ko iyo abantu nibakomeza kwitwara neza, yenda tuvuge mu mezi 2 ni ibintu bikomeje kugenda neza, ibintu byasubira, haba amasaha yo gukora, haba serivisi zari sanzwe zasubira. Ikibazo kiba gikomeye ni ukuvuga ngo ese kubera ko ari icyorezo mpuzamahanga, ibindi bihugu byo bimeze bite? Kuko ni ikibazo navuga nk'igihugu kimwe kiba kidafitiye umuti, ariko nanone ibihugu byose birajwe ishinga nuko ibintu bisubira mu buryo, kuko ibihugu byarahombye ku buryo iyo narebaga mu gitondo imibare y'izamuka ry'ubukungu muri Afurika iri hasi ya 0, ni ukuvuga ngo ubukungu bwasubiye inyuma. Iyo rero abantu batangiye kugira impungenge y'uko ubukungu nibusubira inyuma, hazaza ingaruka zirenze na covid, kuko iyo uvuze ubukungu bwasubiye inyuma uvuze umubare w'abantu b'abakene biyongereye, abantu batabasha kurya, abana batabasha kujya mu ishuri, abana bicwa na bwaki, ababyeyi bapfa babyara kubera nta buvuzi babonye, kuko nizo ngaruka z'ubukene. Izo ngaruka z'ubukene rero zishobora no kuruta ingaruka za covid. Niho abantu basesengura bavuga bati ni byiza ko ibihugu bishyiraho ingamba zituma ibintu bisubira, imirimo ikongera ikaboneka, naho ubundi ubukene nabwo bushobora kuba ikindi cyorezo. Ku ruhare nk'u Rwanda ubwacu, uyu munsi imipaka iracyafunze. Hari nk'uko bivuga uti ntabwo watanze urugero kuri hoteli, ntabwo yigeze ihomba kera, ariko noneho covid niyo yayiteye igihombo. Ntabwo hahombye kubera imicungire, habahombye kubera covid kuko bafunze amezi menshi. Uyu munsi rero wenda umuntu aratangiye, abonye yahuguzanye n'icyo wari uvuze ku bihugu. Hari ibihugu bigifite ubwoba byavuze bitoya, harimo n'u Rwanda rugifunze. Iri funga ry'imipaka n'ibindi, mu by'ukuri wowe nk'umusesenguzi, hatabayeho usibye ibyiringiro abantu bafite, ariko muri mu byiringiro byakiriye amafaranga umuntu nayakira, uranadufasha kutubwira uburyo aya mafaranga wakurikiye uko azatangwa n'imishinga uko yigwa, ni ukureba business isanzwe, ni umushinga wihariye, kugira ngo abantu babyumve. Yenda mpereye ku gice cya mbere cy'ikibazo ubajije, kuba ibihugu bifunze, kuba hari na serivisi zimwe zitarafungurwa, ibikorwa by'ubucuruzi bimwe bitarafungurwa, ni ikibazo. Ariko nanone twemeranywe ko haguma ubuzima, iryo ni ihame. Udafite ubuzima ntago business zagenda. Ni byiza rero ko tugira leta zirebera abaturage, bivuga bati okay, ibintu ntibimeze neza, reka twitonde, yenda duhomba amafaranga ariko turamira ubuzima, kuko niko bigenda. Ufite abaturage barwaye ntago ubukungu bwazamuka, ntibibaho. Navuga ni situation itoroshye nk'abayobora ibihugu guhitamo ni uwuhe mwanzuro dufata. Ariko ikigaragara ni uko igihe kigenda, ibihugu bimenyera, abantu bamenyera n'ingamba zo kwirinda, ibibazo byo kwandura biragabanuka. Byagabanuka, ibihugu nabyo bikagenda bifungura buhoro buhoro. Niyo mpamvu wabonye ikibuga cy'indege gifungura, niyo mpamvu ubona amasaha y'umukwabo agenda yegezwayo, niyo mpamvu ubona ibikorwa bigenda bifunguka. Nkavuga nti abantu ntibakomeza kwirinda nk'uko bamaze gufata iyo gahunda, mu minsi iri imbere n'imipaka tuzabona ifunguye, kubera ko haje n'ingamba zigamije kwirinda. Imipaka nifungura
mu Rwanda dufite ubucuruzi bwinshi bwambukiranya imipaka, abantu benshi batuye ku mipaka, abantu benshi bohereza ibintu hanze y'imipaka bajya kubivanayo. Ibyo nabyo byongera umubare w'abantu bafite business zifatika, ariko iyo igihugu gifunze urumva ko bya bindi biva hanze ntibizi. So ni ikibazo gikomeye, ni ukuvuga ngo ubushobozi mu bucuruzi aba ari bukeya, ariko twizere ko icyo gihe kizagera. Noneho rero ikibazo warubajije utese nibaramuka bafashe amafaranga bagahomba, kuko ni ikintu umuntu yakwibaza. Icya mbere abayafashe cyangwa abashaka kuyafata, iyo bajya kwiga isoko bazakoreraho ubwo bucuruzi bwabo, biga isoko ry'uyu munsi uko ibintu bimeze. Ni ukuvuga ngo kubera ko isoko ryahungabanye, hari ibikorwa bimwe bitaranafunguka, hari ibikorwa bimwe bitazanafunguka nk'uko byari bimeze. Ni ukuvuga ngo iyo ujya gukora bizinesi uhuza n'igihe ugezemo. Abakora rero inyigo aravuga ati okay, nimba nari nsanzwe mfite hoteli yenda ninjiza amafaranga 90% y'amafaranga yanjye ava mu byumba n'urugero, kandi biragaragara ko mu gihe uyu munsi bampaye amafaranga igihugu kiracyafunze, abaturuka hanze bacyari bake, bivuga ngo ngomba kureba ibindi bikorwa nongera mu byo nakoraga kugira ngo binyinjize amafaranga kurusha gutegerereza mu byumba, kuko bitagihura. Icyo ncuruza ubu ngubu ntabwo ari ibyumba, ni kimwe n'umuntu wayafata afite yari asanzwe afite akabari. Kuri ngewe birumvikana, ashobora kujya kwandikisha business ye akongeramo restaurant, akabari kakaba kagifunze, kuko niko bimeze, niho isoko uyu munsi rihagaze. Nibaza ko rero kuri ngewe nta mpungenge. Umuntu wese yenda utamenyereye iby'ubucuruzi ushobora kwibaza ko bidashoboka, ariko umuntu wese umenyereye ubucuruzi, iyo habaye inzitizi abona igisubizo B. Niko abacuruzi burya bamera, ari nacyo gituma ibihugu biteza imbere abacuruzi bigera kure, kuko n'abantu barara batekereza amahirwe mashyashya aje, ibyago bije bimubyarira ibitekerezo bishya. Nkavuga nti rero ni amahirwe babonye yo kubona ikindi gishoro, kuko habaye navuga ibihe bitari byiza mu bucuruzi, ariko nanone ni ibihe bitoroshye. Wenda tuvuze ku bacuruzi muri rusange n'abaturage, ntabwo abo bantu baba batandukanye na leta, ariko leta ifite uburyo ubwayo yinjiza amafaranga ku misoro n'ibindi bintu. Iyo urebye bwubona ubukungu bw'igihugu muri rusange, usibye ubw'umucuruzi cyangwa nyiri hoteli ku giti cye, bwubona butarimo kuzahara ku buryo hazaba bwarahungabanye. Dushobora niba hari intego mu myaka 7 ya manda ya gatatu ya perezida wa Repubulika avuga ko abantu bose bagomba kuba bafite centre de santé, poste de santé, ya migambi yose, uyu munsi umwaka wose twavuga ngo uje urasa nk'uvuyemo muri iki gihombo. Iyi miyoborere igamije guteza imbere abaturage kandi biva mu ngengo y'imari, byo byarahungabanye. Hari ibintu abantu bagomba kumva, kuko ni nko kuvuga ngo nubatse inzu ngiye kuyituramo, ukagira nk'ibyago umuyaga ukaza ukavanaho igisenge. Niko byagenze. So hari imigambi myiza ushingiye ku byari bihari icyo gihe, byarashobokaga, ariko habaye icyorezo gituma icya mbere twibuke ko amafaranga menshi leta ikoresha irwana n'iki cyorezo ni menshi, haba kugura ibikoresho byo kwa muganga, haba kwita ku barwayi. Ibyo tunabirebe gusa ku mafaranga asohoka mu isanduku ya leta ni menshi cyane. Ibi bipimo bafata buri munsi, aba bakozi bose babikoramo, ni amafaranga menshi cyane. Ni ingengo y'imari itaranateganyijwe, ugomba no kubimenya, kuko mu kwezi ubwo mpereye umwaka ushize, mu kwezi kwa 7 k'umwaka ushize, korona iza mu kwa 3, nta wari warayiteganyije. Ni ukuvuga ngo hari amafaranga yari yarateganyirijwe, ibindi bagiye bagakoramo. Ibyo bindi rero ntago byakozwe, aho noneho tutangira ingengo y'imari yindi, naho ubwo byari bizwi ibikenewe, ariko icyorezo kirahindagurika. Ejo hazakenerwa imiti cyangwa se inkingo, leta zakenera kuzigura kugira ngo iproteje abaturage. Ayo mafaranga icyo yari kuba yarakoze azaba akoze ikindi. Icyo ni icya mbere. Ariko turebe noneho ku rundi ruhande aho leta ikura. Ubwo navugaga aho leta isohorera. Tureba aho leta ikura. Leta ikura yenda nko mu bice 4. Igice cya mbere ni umusoro w'abaturage, ibigo by'abacuruzi, ibikorwa byose dukora umunsi ku wundi, ibyo byose bibyara imisoro. Nimba abaturage barahungabanye n'ubucuruzi bwarahungabanye, birumvikana umusoro uzagabanuka.
aha kabiri ikura ku mafaranga y'ubukerarugendo n'ibindi bikorwa bijyanye leta ikorera abaturage bakayishyura. Urugero, iyo ugiye kuri mu ngagi ukishyura, ayo ni amafaranga yinjira muri kese ya leta. Turabizi ko ibikorwa bijyanye n'ubukerarugendo byahungabanye, birumvikana ko umubare w'amafaranga leta yakuraga mu bukerarugendo uzagabanuka. Aha gatatu leta ikura amafaranga ni impano, aho wumva ngo igihugu kanaka cyahaye impano u Rwanda, umuryango mpuzamahanga kanaka impano, kubera ko ibihugu byinshi nabyo byahungabanye, impano batanga nayo iragabanuka. Ariko abantu mu mvugo zabo uyu munsi ndacyakomeza. Noneho hari aha kane bijyanye n'inguzanyo. Inguzanyo wumva ngo banki y'Abarabu, banki y'Abashinwa yahaye inguzanyo leta y'u Rwanda. Kubera ko ubu navuga turacyari kare aho kumva ingaruka z'ibibazo bya covid ku isi, haracyari kare, nko mu mwaka utaha bizaba birushijeho ibi turimo. Naho abo bafite amafaranga baracyatanga, ariko igihe kiragenda kikagabanuka, ayo mafaranga akagabanuka. Ibyo byose rero iyo ubishyize hamwe, niyo mpamvu bikwereka ko ubukungu bw'igihugu buzagabanuka. Iyo bugabanutse bivuga ngo leta ibikorwa remezo yakoraga nabyo biragabanuka. Iyo ibikorwa remezo bigabanutse, abantu babikoragamo imirimo iragabanuka, niho usanga umubare w'abakene wiyongereye. Hari icyo wari ugiye kumbaza kijyanye n'ibyo abantu bavuga? Abantu baravuga, turumva buri munsi mu makuru haratambuka leta y'u Rwanda yabonye impano, ambasade y'Amerika n'ubwa mbere itanze amafaranga menshi mu kurwanya covid n'ibindi. Abantu bakavuga bati aya mafaranga yinjiye araruta impano bahawe, iraruta ingengo y'imari cyangwa iraruta umusoro leta yinjizaga. Abantu bakavuga bati nta gihombo yagize. Nta gihugu na kimwe gishingira iterambere ku mpano, ntibibaho. Nta mpano ziteza imbere igihugu. Iyo bakubwiye ngo bahaye amafaranga tuvuge kurwanya covid, nose covid iteze n'ubukungu, ni covid nyine. Ni ukuvuga ngo nimba baguhaye miliyoni 100 z'amadolari ukazifata n'ubundi ukajya kugura test zo gupima, none se urumva wungutse iki nk'igihugu? Ni imfashanyo zituma duhangana n'ikibazo, ariko cya kibazo nakubwiye cy'ubukene ntigihinduka, ahubwo kiriyongera. Abantu rero ntibakabirebere mu ishusho gusa ngo umuntu yaguhaye, ariko umuntu aguha ibijyanye n'ibitaguteza imbere, ahubwo ni nko kugufasha kurwanya icyorezo. Rero ntago ari amafaranga wavuga ngo azateza imbere ubukungu bw'igihugu. Ni amafaranga yego tutayabonye twazahara kurushaho, kuko nta bushobozi twaba dufite bwo gupima abantu, nta bushobozi twaba dufite urwaye kumuvuza, urumva byaba ari bibi kurushaho. Ariko ubundi ntabwo ari amafaranga yateza imbere ubukungu bw'igihugu. Amafaranga ateza imbere, ndavuga guteza imbere ubukungu. Amafaranga ateza imbere ubukungu bw'igihugu ni amafaranga icyambere aturuka mu musoro, kubera ko leta iyabona kuko abantu bakoze. Ni ukuvuga ngo iyo umusoro wamfete, iyo leta umusoro wiyongereye, amafaranga leta ivana mu musoro wiyongereye, bisobanuye iki? Bisobanuye ko abantu bakoze cyane bunguka byinshi, basigarana igice kimwe, noneho nawe leta baragusagurira. Urumva? Ayo ni igipimo cyiza cyane cyo kwereka ko igihugu gitera imbere mu bukungu. Amafaranga aturuka mu musoro iyo yiyongereye. Icya kabiri, amafaranga ashobora kuza agamije ishoramari mu iterambere. Urugero, leta niba wumva ngo leta igiye kubaka yenda iriya mirima yuhira, urabona hari imishinga itandukanye tuvuge, bakavuga bati kuhira hegitari 50. Leta yenda hari umufatanyabikorwa wayihaye inguzanyo yo kuhira. Uwo ni umushinga uzatanga imirimo, uzatanga akazi ku bantu benshi, noneho n'umusaruro ukiyongera. Iyo niyo mishinga y'iterambere, n'izamura ubukungu bw'igihugu. Naho uzaguha ambulance ngo urwanye covid, ntabwo ibyo bizamura ubukungu bw'igihugu. Ni iki wabwira abacuruzi by'umwihariko uyu munsi, by'umwihariko abacuruzi bato? Wenda baba nini usanga bafite n'abajyanama bari ku rwego rwanyu mu bukungu, ariko ushobora gusanga abacuruzi bato, nyiri duka, nyiri business runaka niwe wenyine. Inama ushobora gutanga kugira ngo n'ubukungu nubwo buzahaye, ariko umutungo muke bafite, ubucuruzi bwabo abungabunge ku buryo azazahara ariko ntazapfe.
Yes. Well, ni ikibazo cyiza cyane kubera ko abantu benshi ntago bamaze kumva ko ibihe turimo ntago ari bya bindi bisanzwe. Nimba umuntu yari afite akabutike afungura saa moya za mu gitondo agafunga saa 11 agategereza umuguzi, ibihe turimo ni ibihe bidasanzwe. Wakagombye gutekereza ko icya mbere umuguzi ntago umutegereza ushobora no kumusanga. Twabonye abantu bafite utu business duto avuga ati akamamaza akavuga ati yenda nimba ari umuntu ufite restaurant tujyanira abantu ibiryo iwabo. Nicyo kikwereka ko uwo muntu yumvise ko ibintu byahindutse, akeneye guhindura imikorere. Nimba ari wa umuntu wicaraga agategereza umukiriya none agasanga umuguzi aho ari, icyo ni cy'ingenzi cyane. Icya kabiri, kubera ko navuga ibi bihe turimo ni ibihe bihindagurika. Uyu munsi hashobora kuza imibare myinshi icyumweru gikurikiranye leta igahita ifunga kubera ko batinya ibibazo bishobora guterwa n'akaga icyorezo cyazanamo. Ugomba rero gukora business utekereza ko ese ejo baramutse bafunze nabigenzana. Umuntu akabitekereza muri gahunda ufata nabyo ukabishyiramo, noneho bizagufasha kumenya ngo ndakora business yanjye gute, ndarangurira hehe, ndarangura ryari, abangana ndabakira nte, kugira ngo bya bihe iyo bibaye, kuko bashobora gufunga. Twarabibonye ejo bundi hamaze hafi icyumweru imibare imeze nabi, amasoko amwe muri Kigali arafungwa. Ntabwo ari ikintu abantu bari bamenyereye. Ni ukuvuga ngo rero ikora business navuga mu bihe bidasanzwe ugomba gukora nk'igihe kidasanzwe. Ibyo wakoraga ntubiheremo, ugahindura amatekinike atuma baramutse bafunga wakomeza kubaho. Reka tugushimire rero ku mwanya wawe uduhaye ndetse n'inama utanze, kandi twizere ko nitwongera kugutumira n'ubutaha uzaboneka. Murakaza cyane. Reka nshuti bakunze mudukurikiye dushimire Teddy Kaberuka wabanye natwe muri kiganiro, aratanga inama by'umwihariko ku bacuruzi kurema udushya. Hari imvugo yahoze ivuga ngo nukurema udushya. Ntekereza ko inama atanze ari nziza kandi arasobanura neza ibintu. Ngira ngo akuyeho n'urujo ruvuga ko kuba leta hari inkunga ibona atari ukuzamura ubukungu, ari ukurwanya Covid. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza. Ndacyari Scovia Mutesi.